Kuri papa nkunda cyane. Papa, nubwo ntarabasha kuvuga amagambo menshi kandi neza, uyu munsi nifuje kukubwira uburyo ngukunda. Isabukuru nziza y'amavuko, papa. Muri aya mezi make maze ku isi, nitegereje uburyo unyitaho, unkunda, unsekesha, n'uburyo unyobora iyo ngerageza gutambuka ntabishoboye nkitura hasi. Kuri njye uri umuntu ukomeye cyane kurusha abandi. Komeza undere neza, ndacyari muto cyane kandi amaboko yawe niyo shingiro ryanjye. Komeza unyereke inzira nziza kandi ukomeze untoze kuzaba umuntu nyamuntu uhamye. Papa, ndagusabira ngo uyu mwaka uzaguhe amahirwe mashya. Uwiteka agusohoze ku ntego zawe zose kandi akwagure mu ntekerezo no mu mutungo kugira ngo uzabone ibyiza byose wifuza kutugezaho. Ndifuza kuzagumya gukurira iruhande rwanyu, mbona museka buri munsi kandi mufite amagara mazima. Papa nawe mama, nzabakunda iteka ryose. Muri imbaraga zanjye kandi nishimiye ko ari mwe mwampamagaye mu izina ryanjye bwa mbere. Rurema yampaye neza, yampaye ababyeyi bankunda. Ni jye umukobwa wanyu Aganze Mia Davis. Ndabakunda cyane mama, bye.